Allo? Kado? Tebuka rero nazizaniye. Ni Prudence nyine, kondomu nizo nazanye, nazizaniye. Bande bari bukwirukane? Wanyumvira noneho nawe. Nese gasaza ibyo kari he ntiyagiye mu kazi. Ntitumaze iminsi turi twenyine. Umwanzuro rero nafashe nuko nazizaniye. Ntayo ariko aranyizera bifatika. Oya wigira ubwoba bwawe rwose byikuremo, tebuka ahubwo sha nkiri muri mudu pe, kuko ndumva nkukeneye cyane, ibaze aho nageze kuzizanira. Mbwira iminota yewe kugira ngo usange nyine niteguye. Okay Kado, tebuka Kado, mbabarira rwose ndakwinginze. Sawa urakoze, tebuka tebuka tebuka. Ubona utazarenkurira kuko mabuja nk'ubu bosi yarasizemo kamera hano cyangwa se twa tundi dufata amajwi, urabona n'ikoranabuhanga ryaraje, iterambere nka MTN telefone, urabizi ko uvuga ibintu ugashiduka amajwi yagufashe. Urumva ko kutagiye kuyinkorera, bashaka kunyirukanisha ko ngeze naho mpamagara kuri telefone ngo wazizaniye Prudence. Ese urashaka ko njya guhiga ahandi akazi? Ntabwo byumvikana rwose. Allo? Waramutse? Aramutse ute se? Wagiye se ko nakuze igipangu cyose? Ko watinze yose? Tebuka rero nazizaniye. Inyama? Inyama se wumvishe mu kanwa kanjye havamo inyama? Ntuhora uzirya buri munsi izo nyama? Ni Prudence nyine, kondomu nizo nazanye, nazizaniye. Bande bari bukwirukane? Wanyumvira noneho nawe. Nese gasaza ibyo kari he ntiyagiye mu kazi. Ntitumaze iminsi turi twenyine. Umwanzuro rero nafashe nuko nazizaniye. Hose naharebye nta kamera ihari, kandi nayo ya kamera si ubwo yabira ahagana. Ntayo ariko aranyizera bifatika. Oya wigira ubwoba bwawe rwose byikuremo, tebuka ahubwo sha nkiri muri mudu pe, kuko ndumva nkukeneye cyane, ibaze aho nageze kuzizanira. Byari bigoye cyane. Tebuka iminota ingahe? Mbwira iminota yewe kugira ngo usange nyine niteguye. Umwe n'igice. Okay Kado, tebuka Kado, mbabarira rwose ndakwinginze. Sawa urakoze, tebuka tebuka tebuka. Ariko mabuja, uzi ko uzarinkorera? Uratinya ukampamagara kuri telefoni ngo wazizane. Nagize ngo ni n'inyama ngo puridazi mu bantu bumanda. Ubu se ko narindi jyenyine, noneho iyo mba ndi kumwe n'abantu. Ubona utazarinkorera kuko mabuja nk'ubu bosi yarasizemo kamera hano, cyangwa se twa tundi dufata amajwi. Urabona n'ikoranabuhanga ryaraje, iterambere nka MTN telefone, urabizi ko uvuga ibintu ugashiduka amajwi yagufashe. Urumva ko kutagiye kuri nkorera? Ese kandi uko numva ufite ubwoba, uza wijujuta ngo agafata iki amajwi? Agafata amajwi ntagahari, kamera ntayihari, ahubwo wowe sinzi tu. Kandi niyo yadufata cyangwa akabimenya, ingaruka zanzaho ntabwo uzaza kuri wowe. Bashaka kunyirukanisha ko ngeze naho mpamagara kuri telefone ngo wazizaniye puridazi. Ese urashaka ko njya guhiga ahandi akazi? Ntabwo byumvikana rwose. Ni njye byose yabishinza, nkajya mu makosa, wowe ukava mu makosa. Sinzi impamvu bitinya, ahubwo ngwino. Ntabwo naza, ahubwo ibyo uri kwivugisha ngo nta karimo ngo gufata amajwi, wese urabizi. Uzi ko basigaye bazubakira mu bikuta? Kandi ujye utinya abagabo bagiye isafari, nibura hari icyo baba bizeye. Wigeze kumva umuntu wagiye hanze i Remera, umugore ngo azi ko ngo yagiye, akinjiza umugabo turi mu biki? Reka, ibyo se nabishobora? Kanigendera ahubwo. Mbese ibyo nari nkuhamagariye nta na kimwe dukoze, nta n'icyo twumvikanyeho, none ngo uhise ubwoba, ugira ubwoba. Ubundi se ugira ubwoba kubera iki? Twakabyumvikanyeho, ntawe uhari, urabizi, nta na maneko yashyizeho. Rega aranyizera kubera ko ankunda, azi ko nabikora. Ahubwo ngwino tubikore, wigenda ariko. Shwi, bye. Ese ubwo uri kugenda? Mana, cyakoze njye nagenze ndabona umukadogo mfite hano. Kadogo uzamarira iki? Ubundi nta kibazo ufite cyose, nzaba numirwa, nzaba ndeba pe ibya kadogo wanjye. Oh, genda, nta kibazo, genda. N'ubundi nta n'icyo umariye, uzi ipfuye ubusa nyine. Amafaranga yanjye aguze izi kondomu apfuye ubusa. Ubu se nanaziguriye iki? Ibyizere byose nari mfite bano mwagira ngo nari nasaze. Aha n'Imana imbabarire rwose pe, kuko ndabona binteye n'umujinya aha.